ndizera ko mwaramutse neza cyane mwese abakunzi ba btn tv by'umwihariko abakunzi ba shopizi trent yeee muramenyereye ko buri saa tanu kuva kuwa mbere kugera ku wa gatanu guhera ku isaha ya saa tanu mbandi hano show shopizi Trend amakuru aba agezweho mu myidagaduro yaba hano iwacu ndetse no hakurya yaho uyu munsi ni ku wa gatanu ku itariki cumi n'icyenda ukwezi ku wa gashyantare umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe reka mbanze nifurize isabukuru nziza abantu bose badukurikiye bavutse kuri uyu munsi aho uri hose nimba waravutse kuri iyi tariki reka nkubwire ngo hapi baku de isabukuru nziza kandi uyu munsi ni uwawe unezererwemo kandi ntuze kwiyima. ndizera rero ko wikendi muri kuyinjiramo neza dore ko n'amasaha barimo kugenda asatira nyine aya wikendi neza ko buriya iyo bigeze ku isaha ya saa tanu n'umva haba habura agato ngo tugere mu masaha y'igicamunsi aho dukurikiye uri rero ntizere ko umeze neza cyane n'ibintu urimo gukora birimo kugenda neza shopu bizitirendi uyu munsi mayifirendi uyu munsi bisa nk'aho ari umunsi w'inkundo gusa muri show shopu bizitirendi bisa nk'aho ari umunsi w'inkundo gusa abantu batunguranye ibyamamare byadutunguye bagenda bakora akantu nta muntu wari uzi ibi bintu niko numvise baririmba ntatinze rero reka show izi tuwenti z'uyu munsi nzihere ku nkuru yamenyekanye mu masaha y'umugoroba w'ijoro ryakeye nibwo iyi nkuru yamenyekanye ndetse amafoto atangira gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino hano iwacu n'ahandi henshi hatandukanye bamwita Clarisse karasira n'umutipe uherutse gutera ivi witwa ifasha bayo sirive de jwa tayari muri kubibona ku mafoto ko isezerano barihamije ku mugoroba w'ejo ehh w'ejo ku kane ahagana amasaha y'igicamunsi nibwo aba bombi Clarisse karasira uyu muramuzi cyane ko ari umwe mu bahanzikazi dufite bafite akazoza ariko by'umwihariko mu muziki udatandukanye cyane na gakondo biri hafi kuri gakondo aho ngaho rero yasezeranye n'uyu mutipe witwa dejuwa basezeranira hariya mu murenge wa rusororo mu karere ka gasabo bafata ku idarapo baravuga bati imbere y'amategeko ubaye umugabo wanjye undi nawe ati imbere y'amategeko ubaye umugore wanjye ni ibintu byatunguranye kuko nta makuru bari baragize ibanga nta muntu watekerezaga ko bashobora guhita basezerana ku itariki ya munani z'ukwezi kwa mutarama nibwo uyu muhungu yateye ivi asaba kararisa ko yazamubera umugore kararisa nawe atazuyaje, aravuga ati ntago nazuyaza rwose ndabyemeye bemerana gutangira urugendo rushya rw'urukundo ku mugoroba w'ejo rero ku wa kane nibwo batunguranye amafoto agaragara basezeranye abantu benshi bati waaa birabaye hehehe bavuga ko igisigaye ari iyindi mihango isanzwe y'ubukwe n'ayo ntabwo bari batangaza igihe izabera kuko birumvikana icyorezo cya kovide kubera icyorezo cya kovide ntabwo ibirori byemewe cyangwa iminsi mikuru igiye itandukanye ntabwo yemewe ubwo rero bo ni ugutegereza nabo tukareba ntawamenya wabona nabwo ejo cyangwa ejo bundi bazadutungura tukabona n'ibindi babisoje uyu mutipe ifasha bayo dejoa ubusanzwe ni umunyarwanda ariko wibera muri leta zunze ubumwe za amerika iyi mbere yatangiye afasha kararise karasira nk'umujyanama we bisanzwe abantu bamubonye bwa mbere bamubonanye na karalise nk'umujyanama we bavuga ko ari we uri kumufasha mu bikorwa bya muzika ariko nyine ku itariki umunani nk'uko nabikubwiye ukwezi kwa mbere nibwo batunguranye umutipe yaratunguranye rwose tujya kubona tubona yateye ivi asaba karalise ko yazamubera umugore ni n'agakupule keza by the way baraberanye yohereza rero butipe ya porofuse kuba yaraje mu rwanda ahita avuga ati rebanoreka ngende byose mbirangije ubundi umwana mbe musigaye akaviza agiye muri amerika azahita nsanga y'ubundi twikomerereze ubuzima ntawamenya ibyo ariko ntabwo babivuze ibyo niyo ibyanjyene ntiyongereyeho utaza kuvuga ngo ngo na viza oya gusa igihe ari nuko uyu dejo w'uyu musore yabaga muri amerika cladice karasira we asanzwe aba hano mu rwanda murabizi numwe umwe mu bahanzikazi bafite akazoza kuri ubu ngubu yanavuze ko yata ari hafi gusora gutangira gusora indirimbo zasohoka kuri ari ya kabiri yitwa mama africa murabizi ko iya mbere yagombaga kuyironshinga kuri Noheri, ariko ntibyakunda kubera n'ubundi izi ngamba zo kwirinda covid ntibyakunze ko aribumuye ya mbere ayironshinga rero kuri ubu ngubu ngo yatangiye gukora no kuri ye ya kabiri izaba yitwa mama africa ubwo nayo azamurika mu bihe biri imbere azaba atubwira ariko nsozi nkuru ikintu twavuga kuri Clarisse. hari abahanzi benshi b'ibyamamari hano iwacu twagiye tubona nyuma yo gushinga ingo mu muziki bagahita batangira kugenda gakeya bagasa nk'aho babivuyemo ukuntu ariko twizere ko kararisa wenda we atari ko bizagenda kuko ari ageze ku rwego rumeze neza niko navuga ageze ku rwego rwiza mu muziki aho amaze kugira ububafana batari bake rero ahise abihagarika ntabwo byaba bimeze neza cyane reka twizere ko ahubwo azongera imbaraga akarushaho no gukora umuziki ku buryo bwiza cyane reka turabona iyo kubabwira konguratirasheni ubundi n'ibisigaye nyagasani azabane namwe reka twikomereze nabwo uyu munsi ibyamamare byatunguranye mu ijoro ryakeye abantu barumirwa tukiva kuri kararise karasira reka tujye dukomereza kuri kaputini w'ikipe y'igihugu ari we witwa jacques tuyisenge iyi ni kaputini w'ikipe y'igihugu amavubi na we ku mugoroba w'ejo ku wa kane yafashe umwanzuro atera ivi aravuga ati wowe ni wowe nahisemo ugomba kumbera umugore ambika impeta umukobwa witwa Jordan ubusanzwe aba bombi bari basanzwe babana bari basanzwe babana hariya i nyamata nibo bari basanzwe b'abantu ubundi ngo batangiye kubana kuva ubwo jacques tuysenge yagarukaga mu rwanda mu mpera z'umwaka ushize ubwo yagarukaga agasinyira ikipe yaperi bamuhaye akayabo k'amamiliyoni murabizi cyane abantu bakurikira siporo murabizi cyane ubwo jacques tuysenge rero yagarukaga gukinira mu rwanda nibwo yahise atangira kubana n'uyu mukunzi we ku munsi w'ejo rero ku mugoroba w'ejo ku wa kane yafashe umwanzuro aravuga ati reka ntera ivi muheshe icyubahiro ubundi babyita gutanga abagabo k'uwo muntu yafashwe kubyemeza neza ibi birori byabereye mu rugo kwa Jacques yisenge n'ubusanzwe aho basanzwe babana nuyu jodini niho byabereye atera ivi amwambika impeta jaques tuisenge we avuga ko nta gihindutse ikintu kibabangamiye gusa ari imyanzuro ya covid ariko anyitime cyangwa igihe icyo ari cyo cyose iyi myanzuro yaba ihindutse amakwe akemererwa gukorwa nabo bagomba guhita babukora nta kabuza bo nta kindi kintu kibazitiye ni ibi bihe turimo bya covid gusa nibaramuka bafunguye ibirori bikaba byemerewe nabo uh, ngo baritayari kuzahita babukora murabiz ku itariki makumyabiri nebyiri aribwo imyanzuro yafashwe ubushize izabaishyizweho akadomo buriatwizere ko uh, bazadufatira indi myanzuro kandi nayo izaza uh, imeze neza cyane ko uh, bari kubwubuzima bwacu bwo kubungabunga ubuzima uh, bwacu tuisengere ravuga ati niyo bahita barekura muri uko kwezi kwa kabiri nta kabuza rwose twebwe ubukwe tugomba guhita tubukora cyane ko urabona ko urumva umuntu uburira amwamwe mwarabanyeho hari ukuntu mpamwe muziranye hari ukuntu mpamwe byongera n'urukundo ibintu mba mbona ari nk'ibintu by'abazungu ariko aha mbona ari byiza kuko mpamubyeye ku bana muziranye biba bimeze neza nk'abantu bakuru kandi b'abasitari igihe si bayibona rero kuri jacques tuisenge nawe reka tumwifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyangwa n'urugo rwiza gukomeza kuryoherwa n'urukundo hamwe n'umukunzi we jordan aha dukomereze ku wundi ntabwo uyu munsi, ni umunsi w'inkundo gusa ku byamamare ariko reka amaze nkwibutse ko aho kuri sikirini zawe uri kuhabona nimero ya telefone iyo nimero ya telefone ushobora kuyoherezaho ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri watsapu ntabwo ihamagarwa iyo nimero niyo koherezaho ubutumwa bugufi cyangwa ukayandikira kuri watsapu ubundi ugaduha igitekerezo cyawe ukatubwira ku makuru tuba turi kugenda tukugezaho muri izi shopu bizi hanyuma ukagira n'ibyo utubwira uko wikende yifashe by'umwihariko uyu munsi uko ari ku wa gatanu ndaza kurenzaho utunota nka dutanu ee utunota nka dutanu two kugira ngo numve uko wikende yanyu imeze ubwo murohereza ubutumwa aho hasi kuri iyo nimero muri kureba ubundi umubwire uko wikende yawe yifashe ariko urabanza kumbwira, igitekerezo muri izi shopu biziti renti mba nakugejejeho reka nkomeze ku nkuru ikurikiraho ni inkuru y'umukobwa witwa mushambokazi uyu mukobwa ari mu bakobwa makumyabiri bageze mu cyiciro cya nyuma cyo guhatanira ikamba rya nyampinga w'u rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani soru yageze mu cyiciro cya nyuma aho yahataniraga ikamba rya nyampinga w'u rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani yitwa mushambokazi uyu mukobwa nawe muri kumubona aho ngaho ko ari mu bihe byiza by'urukundo ari mu munyenga w'urukundo n'umutipe witwa karimu mu minsi yashize aba bombi basezeranye babanje gusezerana mu idini ya isilamu bakoze imihango imihango yo gusezerana mu idini ya isilamu hanyuma ku mugoroba w'ejo ku wa kane nabo bo basezeranye imbere y'amategeko mu gikorwa cyabereye mu murenge wa kimihurura niho bahamije isezerano ryabo imbere y'amategeko ubundi batangira ubundi buzima buriya iyo uvuye ku idarapo iyo wafashe ku idarapo nibwo muba mutangiye ubundi buzima kuko uba wamaze kwemera mu mategeko ko abaye umugore wawe nawe ubaye umugabo we ubwo aho ngaho niwo muba mutangiye ubundi ibikurikiyeho niyo bitakorwa habayeho nk'imbogamizi ntibikorwe mwajya kwibanira da niko biba bimeze niyo mpamvu gusezerana mu mategeko buriya biba bifite agaciro biba bivuze ikintu kinini cyane ku bantu babiri umuhungu n'umukobwa umushambokazi rero na karim nabo bahamije isezerano ryabo imbere y'amategeko ku munsi w'ejo ku wa kane hariya mu murenge wa kimihurura aba bombi mu minsi ishize bari banari dubayi bagiye kuryoshya bagiye kugira ibihe byiza rwose hariya leta zunze ubumwe zabarabuka umucanga mu butayu ubona ko bameze neza rwose nayo ari kuperi nziza reka nabo tubifurize gukomeza kuryoherwa n'urukundo kandi nyagasani akomeza abiteho akomeza abahaze urukundo akomeza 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 rwiyongere ruzakomeze kwiyongera nicyo twabifuriza ndetse n'abo bandi bose batambutse mbere bose bakomeza kugira ibihe byiza kandi baryoherwa n'urukundo hanyuma reka nsoze inkuru kansoreze inkuru kuri shopu izi tuwenti iri kuvuga hakurya y'u rwanda gatoya hanyuma mbone kugaruka nto mu butumwa bwanyu mwumvira nuko wikendi imeze turajya hano hakurya hafi cyane muri tanzania ejo nababwiye ko uko byari bindi byifashe hagati ya hamonize na roye vane kuri ubu ngubu ibintu bikomeje kuba kidobyamwa abantu aba tipe babiri umwe ntabwo yoroheye mugenzi we reka mbivuge gutyo hamonize na roye vane bahoze bose muri Wasafi. nyuma hamonize aza kuvamo roye vane we agumamo ejo ntina baguye ko umugore wa hamonayize afite umwana w'imyaka cumi n'umunani wari wagiye gusura rayivani bigateza umwuka mubi ahubwo uwo mukobwa niwe umaze igihe ari mu rukundo na rayivani noneho hamonayize iwe asa nk'uwakireyiminze avuga ati Ni nyigute umuntu nk'aho ugana nka hamonayize ujya gukundana n'umwana w'imyaka cumi n'umunani ni umwana w'uwo mugore umugore mushya wa hamonayize wari we kajara hanyuma uwo mwana yari inshuti cyane na Hamisa isa mobeto uri kumubona umukobwa ntuyu wambaye imyenda y'umutuku mobeto we ntuyu wambaye ibi ibya pinki noneho bajya kwa reyivan bivugwa ko uyu mobeto ari we wahuje reyivan n'uyu mukobwa Paula. umwana w'uriya mugore wa hamonayize kuri ubu amakuru ahari ni uko hamonayizi amakuru ahari ni uko uyu reyivanereyivan na Hamisa Mobeto bashobora kuba bari kubazwa bari guhatwa ibibazo n'inzego zibishinzwe hariya muri tanzania kubera ko uriya mwana bavuga ko akiri umwana mutoya bivuga ko akiri umwana mutoya ngo muri kumubona paula yafite imyaka cumi n'umunani ariko hamonayizi ebana yararakaye yandika ubutumwa ashyiramo ibintu by'ukuntu yarakira umunyeshuri avuga ukuntu uyu mukobwa yigaga mu wa gatanu segonderi none akaba ari gukundana n'umuntu nka rayivan avuga ibintu byinshi cyane bisa nk'aho byateje ibyateje byongereye ubukana bw'iki kibazo byongereye ubukana bw'iyi kesi ku buryo reyivan na Hamisa Mobeto ntabwo muri aka kanya rwose borohewe kuko bari kubazwa n'inzego zibishinzwe hariya muri tanzania ukuntu bajya gusindisha cyangwa baha ibisindisha umwana nk'uyu nguyu ukiri mutoya ariko ikintu gitangaje ni uko mama w'uyu mwana ari we wuriya mugore wa hamonayize nta kintu gihambaye ari kubivugaho nta n'ikintu we ari kubitangazaho ahubwo hamo ni we ebana wabishyushyemo yafashe inshingano za papa w'umwana rero n'abantu benshi hano muri tanzania bari kumwandikira bamubwira ati se wowe ko wakundanye na nyina ubu wahise wumva ko wabaye na se ku buryo ugomba gutangira kumufatira imyanzuro n'ibyemezo hanyuma se ibyo ngibyo Roy Van we nta kintu yari yabivugaho ndetse kugeza ubu ngubu imbuga nkoranyambaga ze ntabwo ziri gukora cyo kimwe na Mobeto nabo nta kintu bari bavuga kuri iyi kesi kuko imbuga nkoranyambaga zabo zisa nk'aho zahagaritswe bitewe n'uko batari kubona uburyo bakora hari n'amakuru avuga ko bashobora kuba bafunze bashobora kuba batawe muri yombi ariko bitaraba ofisho ntabwo biratangazwa amakuru ari kuvuga ko hano isi mu beto na rivani baba batawe muri yombi kugira ngo babanze bisobanure kuri iyo kese y'ukuntu bahaye uwo mwana ibisindisha kandi akiri mutoya gusa ntabwo biratangazwa biracyari ibanga biracyari aho ngaho kubera ko urabizi aba bantu ni abasitari ni ibyamamare kandi ni ibintu biba bigomba kugenda biriya kugira ngo ufunge umuntu haba hagomba kurebwa n'amategeko nimba koko yarakoze amakosa cyangwa se basanga ntayo wenda bakamurekura so urumva rero ntabwo byoroshye ibintu byatunguye abantu ni ukubona ukuntu hamonayize wabanye na ruyivani bakazamukana muri Lebo ya wasaf kujya kubona ko ari we usa nk'aho ari kweyinyigeza umuriro kugira ngo akurikiranwe cyangwa atabwe muri yombi ibintu byatunguye abantu benshi nta muntu wabikekaga ibi bitabigaragaza ko n'ubundi hamonayize kuva muri wasaf ntabwo yari afitanye umubano mwiza n'abantu bo muri wasafi kugeza n'aho acukurira urugobo mugenzi we ntabwo biba byoroshye cyane ngahe nguko shop bizitereyini ntabwo niba ufitiye nizo hanyuma reka ngaruke nsoma ubutumwa ko ntabikwemereye ntabemereye ko uyu munsi ni wikendi tuba tugomba no gusoma ubutumwa tukamenya uko namwe biba byifashe aho hirya abantu bari guhamagara purizi ntabwike nimero idahamagarwa ni nimero yo koherezaho ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri watsapu uyu yageze ati mwaramutse ni umuhoza turabashima turabashimira amakuru meza mutugezaho turabakurikira gatanu kuri gatanu kongaratibesheni kuri karali kuri karalise karasira urakoze cyane umuhoza n'ubwo utatubwiye aho uherereye undi yagize ati salama papa ese ko ibyamamare mbona byose biza kwiturira inyamata aho nibirangira abanyabugesera batwimuye reka ntubatubwirire bashake n'utundi duce kabisa nubwo tuba tubwize na ryaho ariko ntuvuga intamubugenge zirimo aho guhaga akwiye kwishimira ko aba basitari bari gutura muri iyo karitsiye muri amerika aho tujya twumva za hollywood ntabwo ntabwo ari buri muntu wese wajya gutura hollywood ehh kugira ngo hature bisaba banareba na seviyabe bakareba background bakareba profile ufite bakareba no ku mufuka bayodewe eee ruba rero barumva nuvaho ngo ibyo byapa ari byo kwishimira ko batuma ako gace kamenyekana cyangwa iterambere rikomeza kuzamuka muri ako gace wegerageza ati hero ntidusabe gatsibo yego ntidusabe gatsibo nifurije tuyisenge urugo rwiza tubasaba ngo muze kutubwira no kuri the ben the ben yasubiye muri amerika the ben yasuye muri amerika yagize ati “ njuru amazina ni iradukunda rillane ese gusezerana biremewe muri ino minsi ya covid wikendi imeze neza cyane ikiganiro cyawe turagikunda cyane ibya hamonize ibyo hamonize yakoze nibyo umwana wese ukiri mu mashuri ntiwakwiye kumusindisha kuri iki kibazo iradukunda wari utubajije ndese gusezerana biremewe muri ino minsi ya covid amabwiriza avuga ko ibintu byose by'ubukwe byahagaze ariko ukuntu aba bantu bibyamamare rero bari gusezerana nanjye ntabwo ndabimenya neza buriya ndaza kwifashisha bagenzi bange bo mu makuru baze kunsobanurira neza basanga hari ukuntu baba baradohoyemo gakeya kugira ngo bene abantu basezerane ubwo nimba imenya na nzakubwira nugira ikibazo kandi urakoze cyane Liliane. Hello Ivan amakuru waduhaye ni meza wakoze cyane wikendi ni uburyohe ni Louise ku urakoze cyane Louise nizere ko ari uburyohe ariko saa kumi n'ebyiri ari ukuba wageze mu rugo si byo ngo ku muntu ufite impano yo gukina umupira w'amaguru haaa kuri bya bindi by'impano rero ku muntu ufite umupira wo gukina amaguru nawe nyine ubwo washaka icyo utwemeresha tu kugira ngo utwemeze nyine tubone koko ufite impano niba watera jongera igihumbi mu munota umwe nimba icyo wakora nyine kigaragaza ko koko ufite impano yo gukina umupira w'amaguru nimba washyira hari ugacenga abantu batanu icyarimwe simbizi wowe ni wowe uzi uburyo wabigenzamo kugira ngo ugaragaze impano yawe icyo twe dushaka ni uko gusa wohereza akavidewo katarengeje amasegonda mirongo itandatu kagaragaza impano ufite reka mve kuri watsapu gatonyerukire n'uko ubutumwa bugufi eee ndabona ari bwinshi cyane ntabwo bwose ndibusome ngo murahangize ni ukuri ngo yagize ati ni ive hamonayizi akazi ari kugakora ariko ngo hayi ayiva ni ena ku gisozi mwamaye indirimbo yitwa omaweya aran woruka eeeenala ntabwo turi gusaba indirimbo ariko uko ukomeza gukurikira biti endi indirimbo uraza kugenda uzibona niyingiyi buriya ndabwira ababishinzwe barayishyiramo ntugire ikibazo buriya na jefu aba yabyumvise ngo yagize ati mani umuntu ngo mani umuntu uvuye hanze yemerewe gusezerana ha ikibazo nayo nayo nkubwiye ko ngo umuntu uvuye hanze yemerewe gusezerana isilamu ni pati watweretse neza ewe yagize ati ni pati ngo watweretse neza agafoto k'umukunzi wa wa kapitene wacu agafoto uraza kukaba uraza kukabona hanyuma umuntu uvuye hanze yemerewe gusezerana iki nakubwiye ko ndibuze kwifashisha bagenzi bange bo mu makuru baze kumbwira uko bimeze nzakubwira neza uko bimeze ko nanjye niyo mpamvu nakubwiye ko byatunguranye byatunguranye nitwa fabrice watubwiye amakuru ya ririwayini muraba mukoze wiyatingo ngo mouniningi ni mediya twese nyagatare conste tuwalise kandi ibiganiro byanyu ni sawa kandi weekend nziza urakoze cyane kandebe ubutumwa kari bwinshi mwabantu mwereka reka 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 nyuzemo amaso vuba vuba mwaramutse ni seti ndi ndabona abagabo batunguranye kabisa batunguranye rwose seti wiyati hahiye koko hahiye koko mva mvuye ati mva kararise karasira aradutunguye araberewe cyane turabakurikiye hano imasoro turabakunda urakoze cyane we ati heyi ngo heyi ni soniya ndabakunda cyane urakoze cyane soniya ngo heyi wambwiye amakuru ya kwizera Olivier ameze neza nyuma y'uko bavuye mu mikino y'ikipe y'igihugu ubundi zera ko bari kwitegura bakomeje imyitozo kugira ngo na shampiyoni izatangira mu minsi rwa ntabo tuzahora muri covid reka e. nyarutse nsome ubutumwa nkabubiri bwa nyuma muraho neza iva tugushimiye amakuru meza hoibyamamarotgezaho gusa ndashaka amakuru ya nick idmps ameze neza uh, ameze neza muri iyi minsi nawe ari gutegura indirimbo nshyashya nirangira azayizana hano tuzamutumira muzamubona ni nitreso kaomb ndabakunda cyane i weekend kabisa yari amabara ku bakundana ngo hero ayiva numeze ute ni bushido nye bisindu ngo none se umunsi w'ejo wari urukundo kuba sitari ya nkuru y'umukunzi wa hamonayize yarangiye tu yarangiye ute ni ukuvuga ngo nabikubwiye nabikubwiye bushido ngo salama muvandimwe ndakwemerera pe niteje jene kanombe watubwiye amakuru ya safi na marina umunsi mwiza safari muri amerika marina nawe ameze neza ni eveline kabisa ndabona ibintu ari uburyohe dukomeze kwirinda covid virusi bityo ubutumwa muri kohereza ni bwinshi mwaramutse neza ni deo nyamasheki turabakunda cyane urakoze cyane deo aha nyuma nsoreze bwa bubwa nitwa fabrice watubwiye amakuru ya liliwine ngo ni cyusa ngo ni cyusa ni cyusa nemerereye i kigali ndabakunda cyane watubwiye amakuru ya kitoko kitoko aracyari aracyarihariye mu bwongereza ni cecine nyamirambo turagukunda utugezeho amakuru meza kuraje misaza urakoze cyane cecine yagize ati ngo hello ni solo bodan ngosu ni solo bodan eee mbega amazina ngo ni soroboda reka nyamata nticyitwa nyamata cyangwa bugesera isigaye yitwa niyuke jire niyo mpamvu abasitari n'abandi bantu bazi kureba kure bari kwiyizira bugesera abataraza bazajya bajya cy'ibitoki yesi ni kuri uyu nguyu rero nsoreje ubutumwa ubutumwa ni bwinshi ntabwo bwose twabusoma ngo tuburangize kandi hari izindi gahunda ziba zigomba gukurikiraho kuri btn murabizi niyo mpamvu ngiye gusoreza hano shopu izi tereviziyo z'uyu munsi hanyuma ku bindi wajya kuri utubi ukandikaho btn tv rwanda ubundi ukabasha gukurikirana n'ibindi byose biba biri gutambuka hano kuri televiziyo bihita bijya no ku rubuga rwacu rwa utubi reka ngushimi rero twabanye muri shopu izi tereviziyo z'uyu munsi munsi wo ku wa gatanu nizere ko wikendi iri bukugendekere neza ariko ni wikendi yaguma mu rugo ntusepere ngo uve mu rugo useperere mu rugo kandi ntutumire inshuti zawe uba uri wowe wenyine gusa hanyuma ku munsi wese tuzongere tubonane muri amamara shotayimu guhera ku isaha ya saa munani hano yamavidewo yose muri kohereza agaragaza impano yose yose tuzayacishaho muzayareba nawe nimba utarayohereza urumva hasigaye amasaha makeya ku isi ya saa kumi n'ebyiri birabirangiye nta yindi videwo turi bwongere kwakira bwo dusongera kwakira mu cyumweru gitaha mwakozi cyane reka nshimire Jeff twabanye kuri tekinike nshimire na fabrice hariya kuri kamera umuntu w'umutaramu cyane hanyuma gahunda za btn tv zirakomeza mukomeze muryoherwe mukanya ni amakuru ntimujye kure ubundi ibyiza biri imbere